Kiri hani karibu hano ni muri studio Godson Joint, ni muri studio turarebera hamwe kwa waryoshya kafe yawe cyangwa se atoka ucigo. Kavanda iryoshye gute rero, mbere na mbere ugomba kuba ufite kavuga nyine birumvikana, so kavuga ufite hano ni ya redazo na Amazon, indirimbo nshyashya yavutswe Complete Me uturuka mu bisobezi presence. Shout out kuri Tumbwe niwe washushanyije zino illustration, shushanyije radazo n'umwe. So kigiye gukora rero mu kwifotingamo project ya muri Photoshop, aho Tumbwe yayikoreye nyinshizemo as composition checking if ano bwabateka Photoshop sequence uri editable and stuff. So kavuga wanjye yamaze kugeramo hano muri After Effects, ndakora double click ndebe elements zigize. So elements zigize kavuga wanjye rero ni izi ziri nshobora kuba waza gukora HD 1080p nasile ya makumye nini na masumye na kutipisa kukura. Ok, kifungo chile hama kwa under back disk ndo njira mwole import njize mwa song njira mwole kurele hundi kuyo kanda tileza kwa import. So song in the zone, so similar. So now I know what you know. Timeline. Boom, it's in the zone. That's a cool deal. Color and natural background. In the circle, in one agati. Characters, in a stars. The color control. The kind of control. I extend. Muri cut tegereza computer imaze inyemerera cut yamaze gukorwa inzu muri control naragira ikindi kintu nkora ndabanza gukora inyabuta zose ndazisetetsa rimwe ndabona kuyita hano kuri inyabuta ndarangiza So, one day, let's click on the transform and the code. I'm going to go to the I'm going to go to the next one.
Ariko
byinshi bose bakora ibyiza kubera hano hasi ndetse na mbere y'uko bigenda ariko ikore gusa nshaka kino keyframe tuzigira zose izi umuze bine kudongora ndakora iki zino elements zose nazikora ku animatinga ndakora kuri comp nite bg background ndangiza ngaruka muri kamera yanjye mfata izina elements nazo zikatinga zizana muri artwork ndabanza nzikorere nubwo cyane mu print usizamo gusa nsuzure ku musigana itatu ndahera ku biyuga ndahera ku bisore kuremesi kandi ho nyarangiye muri senta neza ndangiza sikeri yayo muri itatu so animation yayo ndashaka ko iza gukomera hano probably ku isi yombi rya mbere zeru kuri zeru kuri to nzi kurangirira n'ubundi ku isi yombi rya kane naho ndayashyira ku keyframe ndangiza ngaruka kuri keyframe ya mbere position ndashaka ko kubira kubiza amaso n'ibintu ntangaza gutya gutya ndangiza ndakora isi ibisanzwe ariko akantu nyinshi nshaka kuri ino kubisubiza purizesi ari kano cyatsi wa kabiri ngombwa kuganira nayo ni ahantu ho kuganira nayo bayatumye ngo kuyikemura ni radomani imyenda yarangiraga neza muri sikiri igira mirongo itatu ndangiza ndetse ndahera no ku isegonda rya kane nishimye ndakurangira ho gatoya hano ndatwika ndangiza nshake ifu byitwa unmelte dissolve ndangiza muri purayime we no ntabwo ari onurayini unmelte ndashaka drops ok kandi ubu muri dissolve drops nashakaga so text yanyu ni complete ndakora nayo online ya kimwe n'ubu scan ndagira mirongo itatu ndahita yisangamo hariya neza so ni wo complete nayo bahera muri ariko n'ibindi bihereze byitwa amanitse ndebe ukuntu bigenda ndenda ndahindura setingi za hano muri efekti muri dizovu ndangiriye muri mpamvu ihamye isegonda rya kane ndangiza muri isi then play the music.
So, sina ngombo ukora kano ka video ndashaka kuba playing indirimbo yose kugira ngo wenda nya prodigo kuri YouTube. Sina ngora kuza hano kuri ino sika sa atu na alasa muna ripoti na nundi Adobe Premiere Pro. Imaze kugeramo hamwe na song talk later on a new composition and a song in the uyumunsi. Okay, so that musenje nafata ino kano ka video mfite asa nika duplicating kundirimbo yose na bafite atuk iguja atari atuk isitiyo kuko ntabwo bikiri mu kazi bage soma bafite video umeze nka gutya. So gomba kwa wazika mpuna shuwa ni mba na mistake kwa kwewe mbili pani metiwe. For example kikuzamu kari kari ngano kulikota. So sinimura mkubanza wakoda ino pre-comp nani ndagiza so mbatomo mkora pre-comp metamingu text nyuma yaho nakora nongera kwa creating indi kamera nshyashya kuri zimwe pre-composition twakoze nkongera akantu gato cyane kugira ngo fixing n'akabarane nako kazi kavaho. So kano ka video kose rero kazi kurangira kameze gutya nakoze wenda so niba sikoribyo ngibyo nari fite ibintu byo kubasangiza dusubira ubutaha peace.